Mere ngira ngo nashimira abakinnyi buryo bitwaye kuko nibo batuma iyo nsinzi tuyibona, nibo bafite akazi gakomeye bagomba gukora, bagomba kuvunika, bagomba kwitanga. Navuga rero ko nabashimira cyane, ntabwo yari match yoroshye. AS Kigali nayo ngira ngo ni ekipe nziza imaze kubigaragaza, umutoza mwiza, birumvikana menyere shampiyona, kandi ngira ngo biteguye neza, bari motive, twari motive. So ngira ngo rero muri make nawe urabyumva kubona insinzi ku munota nk'uriya, nta kindi umuntu yakubwira usibye kubwira ko yishimye. Turishimye rero cyane kuko sinsinzi gusa, kuko tubonye n'amanota twongera, wenda ko twari dufite atari menshi, ariko wenda navuga ko n'amanota akomeza kuduha icyizere cyo gukomeza gutera intambwe tugana imbere. Ya urumva iyo ekipe idatsinda mu by'ukuri abantu bose baba bari muri dute. Navuga rero ko gutsinda nanone bitanga motivation kuri groupe no kwiyumva ko noneho bishoboka. Icyo cyizere rero nicyo twaburaga cyane. Navuga rero ko izi match ebyiri dutsinze zikurikiranye ngira ngo zirarushaho kuduha icyizere. Birumvikana ko twongeyemo abakinnyi benshi, wenda guhuza ntago bita byikora ako kanya. Rero iyo utangiye gutsinda nk'uku ngira ngo hari icyo biba bisobanuye, biradufasha kwitegura neza match ziri imbere, kuko ngira ngo nta match n'imwe yoroshye. Kiyovu imeze neza, ndibaza rero tuzakurikiraho. Urumva rero ko izaba ari match ikomeye, nayo iri mu bihe byiza, natwe navuga ko twatangiye kujya mu bihe byiza. So muri match iratwubakamo icyizere kurushaho, n'abakinnyi kumva ko noneho bashobora kuba batsinda umukino bagakurikizaho n'undi, bagakurikizaho n'undi. Oya, icyangombwa buriya ni ukubona 11, ariko nanone ntabwo twahinduye cyane usibye Zidane wari watangiye, kubera ko Ushise ntabwo yari yatangiye, Jibril ntabwo yari yatangiye. Twe twahinduyemo gusa uburyo bw'imikinire, Muhadjiri tumujyana ku ruhande, Abedi asa nk'aho akina playmaking role uko yayikiniye kuri match ya Muhazi tujya kwisoza mu gice cya kabiri, ndetse na Derek utatangiye kuko Rutanga nawe n'umukinnyi mwiza, twagombaga nawe kumuha chance. Ngira ngo rero si ikibazo cyo kutagira 11, ariko rimwe na rimwe ugomba nanone abakinnyi kubakamo n'icyo cyizere, ukabereka ko bose ari abakinnyi ba ekipe, ariko nanone udahinduye cyane ku buryo bugaragara ko ushobora kuba byateza ikibazo muri rusange. Araza wenda nuko akenshi wenda abari mu kazi kenshi adakunze kuboneka ku match menshi, ariko iyo ahari araza. Navuga rero ko nta yindi message no gushimira ekipe yose ukuntu yitwaye, birumvikana nk'umuyobozi yabona ekipe yitwaye neza kamema abayishimye. Ngira ngo rero nta yindi message idasanzwe, ni ukubashimira ndetse no kubasaba gukomerezaho. Asuma yaramubona w'igihe cyo kizagera, shampiyona ni ndende cyane. Ngira ngo nabivuze ubushize ko tutakoranye pre-season, rero urumva ko pre-season ni fase ikomeye cyane muri preparation y'umukinnyi. Navuga rero ko turagenda dukomeza kumwubaka, tukomeza kumutegura, ngira ngo igihe cye nawe kizagera. Kandi ni umukinnyi wacu, arakora cyane, aritanga, aritabira. Ngira ngo ni question gusa y'igihe. Ngira ngo ni ikibazo cya mentality gusa na approach. Wenda iyo umukinnyi yumva ko agiye gukina na ekipe runaka, ntabwo byakagombye mu by'ukuri, kuko nta ekipe itanga amanota 4, nta ekipe itanga amanota 6, yose yaba Rayon Sport witsinze na amanota 3 watsinda ekipe wenda iri ku mwanya mubi cyangwa se idafite izina na amanota 3. Ngira ngo rero nicyo tuba tugomba gusa gukora, kumva ko match ni nk'indi, amanota ni nk'andi. Yego, gutsinda ekipe nini birashimisha, ariko nanone iyo ushaka gutwara ibikombe ugomba kwisasira yandi yose wumva ko wenda atari ku rwego rwawe neza. Ariko nanone ni inzira ndende, ntabwo biba byoroshye. Ushobora gutegura umuntu ariko muri we yatiteguye paraporo n'uwo agiye guhura nawe, icyo gihe usanga ekipe rero nka ziriya twita ko ari ntoya ziri si motive, ugasanga nazo ziba zishaka gupruva, abakinnyi bagomba kwigurisha. Navuga rero ko akenshi iyo utari tayari mu mutwe, mu buryo bw'imitekerereze n'uburyo bwo guha agaciro match n'indi, ngira ngo akenshi niyo mpamvu bikunda kugorana.